Red Blue JD. Murakoze cyane. Umwami Mutara wa kabiri Rwogera. Ariko mbere yuko tunavuga neza reka turebe kuko niwe wasimbuye Bihigahindiro. Uko igihugu cyari kimeze muri icyo gihe Kigeri wa kane Rwabugiri ajya kubutegetsa yima ingoma. Habanje kuba ibikorwa bya se ariwe Mutara wa kabiri Rwogera ariko na mbere ye abami bakurikiranye uko ari batatu kuva kuri Kigeri Ndabarasa hakurikiraho Mibambwe Sentabyo ariwe se wa Yuhi Gahindiro abo bami bose bagize icyo bongera ku gihugu kigaragara ndetse kuva kuri uwo Kigeri wa gatatu Ndabarasa ariwe se wa Mibambwe Sentabyo dushatse twagenda imbere abami bose bitwa Kigeri n'abami baguye u Rwanda ku buryo bugaragara Kigeri Mukubanya na Kigeri wa kabiri Nyamuheshera na Kigeri wa gatatu Ndabarasa na Kigeri wa kane Rwabugiri n'abami baguye igihugu ku buryo bugaragara duhereye kuri yenda Kigeri wa mbere Mukubanya mu magambo make tuzi ko ari we wazanye ubutegetsi bwo hagati tuzi ko mbere ya Kigeri wa mbere Mukubanya mu by'ukuri abami bategekaga ku buryo bategekirwa n'abandi bami ntawe bakuragaho ntawe bashyiragaho umwami yabaga yaragiyeho bakamurekeraho umwami andi tuvuge umutware akajya aho umwana we kugeza ku buzukuru n'ubuvivi ariko Kigeri Mukubanya ahaboneye ko hari ibintu byo kwigomeka yashyizeho ubundi byo gutegeka indi sisiteme ariko tugiye ku buryo yashyiragaho umutegetsi kuri buri gahugu umutware ntabwo umwami akita umutware kuko ariwe waguye igihugu agashyira agafata uburiza agafata buriya Bumbogo mbere u Rwanda rwa gakondo tuzi ko kari agahugu gato gafite yenda kari gafite ubwanacyambwe Kigali itarimo kuko Kigali icyo gihe byagaruwe byabahawe byafashwe na Cyirima wa mbere abihawe n'umwami w'u Bugesera abiraga umwana we umwana we yari Kigeri wa mbere Mukubanya ariko Kigeri wa mbere Mukubanya nawe yagura igihugu afata uburiza afata Bumbogo ndetse yambuka na Nyabarongo ajya mu Nduga zira za Kamonyi zose zafashwe kuri iyo ngoma ku buryo umuhungu wari wafashe Nduga birangira umuhungu witwaga Sekarongoro Mibambwe Sekarongoro niwe wafashe Nduga bikomeye noneho rero tugiye kuko twari tuvuga ya Kigeri ntabwo twavuga abandi bami Kigeri wa kabiri Nyamuheshera nawe ni umwami urebye wahesha agaciro u Rwanda kuko kuva ku Rwanda rwa gakondo nubwo buriza yarashyizeho n'ikinanduga we igihugu yakigize kinini pe kuko ari we wazamutse yarabanje aramanuka afata ubukunzi afata ubusozo mu Kinyaga ndetse yambuka na Rusizi ajya mu Bishugi hepfo muri za Bukavu hepfo ya Bukavu kumanuka ku gihugu cyose akigira u Rwanda arongera arazamuka arenga ibirunga afata za Rucuru afata Masisi afata Bufumbira afata Bushengerero za Gishari za Buhunde icyo cyose igihugu akigeza kuri kiyaga cyitwaga Rwicanzige gihiri hagati ya Kongo na Uganda ko gihe bwari ubunyoro kuko byari bitaraba Kongo na Uganda murabyumva tubivuga ubu ngubu ariko mbere byari bifite abami ubunyoro aho hose yari yahageze uyu mwami to Kigeri Nyamuheshera abami rero bari bakomeye cyane ku buryo bwo kwagura igihugu Kigeri Ndabarasa nawe tutibagiye ko Kigeri Nyamuheshera hari imbuto yazanye mu Rwanda twari dukeneye yazamuye abaturage ibishyimbo mbere nta bishyimbo bari bafite bari tudushyimbo tumeze tw'igiharo twa kera azana ibishyimbo turaza kubona na Kigeri wa kane Rwabugiri nawe yazanye imbuto zakije u Rwanda cyane hari wazanye ibijumba n'ubushaza abami ba Kigeri urumva rero ko hari bo bazanye imbuto cyane cyane Kigeri Nyamuheshera na Kigeri wa kane Rwabugiri niwe bazanye izo mbuto zikomeye cyane za agabanije inzara mu bihugu ibishyimbo ibijumba ibishyimbo n'ibijumba umva ko arami bakoze ibikorwa bikomeye cyane dukubitiyeho ko yazanye n'ubushaza
urumva rero ibintu byose by'intunga mubiri byanye na no kubaka umubiri ubushaza n'ibishyimbo urumva ko byazanywe nabo nabambi bitwa Kigeri Kigeri Rwabugiri na Kigeri Nyamuheshera bahungira bazana n'ibinyabijumbo biriya nyine bitera imbaraga haza bazana ibijumba ibijumba rero tuzi ko bikenewe cyane ibirahego byaje kugoma zungu bije akabazo kamatsiko ibijumba byaturutse yabizanye ibijumba turaza kubona nyine mu ntambara zahaza gutera muri Uganda bakaza bazanye imbuto y'ibijumba turaza kuyibona tugeze kuri Rwabugiri ahubwo ibishyimbo byo twarabibonye ko byavuye mu bushengerero byaje bizanywe na nuriya mwami witwa Kigeri Nyamuheshera turaza kubona nawe mu ntambara mu biteraza gutera ko turaza kugabanyamwo ubutegetsi bwe ingoma ye turaza kubanya ngo ibice bibiri tuyivuga turavuga mbere na mbere ubutegetsi bwe hanyuma tuze kuvuga n'ibitero igice cya kabiri nyuma ntidushobora kurangiza none ariko nyuma tuzabivuga ibitero yakoze ari byo hajemo n'ubwo bushaza hazamo n'ibwo bijumba ubwo ni ukuvuga rero ko tuzabivuga tugeze mu bitero yakoze yagura u Rwanda urebye iyo tuvuga kwagura u Rwanda tuba tuvuga ko babagaruza ibice mbere byari ibyabo kuko u Rwanda ni igihugu cyabayeho kuva kera kuva ku ngoma y'abarenge kuri Gihanga Gihanga igihugu yari agifite cyose ibyo bihugu byose biriho bigaruzwa n'abamukomokaho ni ku ngoma y'abasindi mbere ibyo byose byari cyari igihugu cya Gihanga igihugu kimwe niyo mpamvu usanga aho bagaruzaga basanga bavuga ikinyarwanda kuko ikinyarwanda cyari mbere cyari igihugu kimwe kugira ngo rero abantu bavuga ururimi rumwe nuko babasangiye igihugu ne mbere uretse ubu ngubu haje nyine ibyo byo kugenda kubera ubukoloni ururimi rukagenda nk'igifaransa icyongereza kikavugwa n'andi mahanga ariko mbere kandi nawe kugira ngo uvuge urwo rurimi nuko babanje gukoloniza iyo batagukolonije ntabwo uruvuga natwe rero twavuga ikinyarwanda cyaragutse kijya mu bihugu bibiyaga bigari ibyo byakozwe mbere ya Gihanga kuri Gihanga na mbere ye gato ku bami babarenge niho bazanye ku rurimi rw'Ikinyarwanda ubwo rero twariho tuvuga ku buhangange bw'abami biswe ba Kigeri baguye igihugu kandi bari intwari ariko iyo tuvanga abami bari intwari bo baba bari abami ariko ni abanyarwanda baba babikoze haba hariho ingabo tutavuze ingabo ziba zararuze zagiye ku rugamba nko kuri Kigeri Mukobanya no kuri Kigeri no kuri Mambwe Sekarongoro abantu barwanaga icyo gihugu bari abantu bako bari witwaga zuba rya Mukobanya ariwe abanyitari bakomokaho nivuga ko icyo gihe ingoma zakurikiye abantu barwanaga bari ziriya miriya miryango tutavuga ariko tuzavuga nuko nyine kenshi na kenshi abantu badakunda gusoma abanyarwanda ariko iyo miryango igaragara neza mu gitabo nanditse cyitwa umurage w'amateka w'u Rwanda gakondo ukigurirwa muri Librairie Caritas no muri Kirezi icyo gitabo birimo byose birimo iyo miryango ukuntu yafatanyaga n'abami kwagura igihugu iyo miryango ukuntu iba bakomokaho inzuzi bakomokaho iyo miryango yose n'intambara barwanye bafatanya n'aba bami turiho tuvuga baguye igihugu abami b'abasindi byose biba bigaragara muri icyo gitabo abantu bakunze gusoma bajya babibona aha tubivuga mu ncamake ariko iyo ubyisomeye ubyumva kurusha niyo babivuga yego iyo umuntu avuga hari utuvuga tutanditse ariko ibyinshi biba byanditse kandi uwagisomye yumva neza kurusha utasomye tumaze rero kubona ubuhangange bw'aba bami ba Kigeri tugera kuri Kigeri batatu ndabarasa ariko mbere ya Kigeri Rwabugiri hariho abami yakurikiye kuko Kigeri ndabarasa umwana we yitwa Mibambwe Sentabyo Mibambwe Sentabyo rero nawe ikintu yakoze niwe wometse ubugesera ku Rwanda ariwe sekuruza wa Rwabugiri niwe wometse kiragiye ubugesera ku Rwanda abutanguranwa n'abarundi kuko we ntiyabishaka ariko kubera ko abarundi bari batangiye kugera mu kirundo bagiye kurangiza ubugesera biba ngombwa yuko kugira ngo bategera Kigali ajya kubahagarikira hariya hafi yo mu kirundo kuri kiyaga cya Rweru n'ikiyaga cya Cyoho abahagarikira aho ngaho kugira ngo bataza ariko yarwanaga ku murwa we wa Kigali ngo batawegera kandi
aziko ari abantu bakunda kurwana cyane ku rugamba abambi baho bari intwari ku rugamba bakunda kugira ibitero mu bihugu bibakikije nibo barangije ubugese ko Mibambwe rero se ntabye niwe wometse Burundi ubugesera ku Rwanda uwamukurikiye rero Yuhi Gahindiro nawe yarwanye hanganye n'abarundi cyane ashaka kubambura ikirundo ariko biramunanira ariko yashoboye kubambura ubuyenzi kiriya gice cy'ubuyenzi cyo muri Nyaruguru cyose iyo umuntu avuye ageze Zandago hariya muri Nyaruguru aho bita Kibeho ni abantu bazi ukarenga Kibeho hari inzuzi ebyiri wambuka kugira ngo ugere mu buyenzi hariho Giswi uruzi rwitwa Giswi n'urundi rwitwa Kanyaru noneho ukajya mu buyenzi ubuyenzi rero niho ya Bigahindiro yambuye arahafata ahomika Burundi ku Rwanda urumva nawe yakoze igikorwa gikomeye guhangana n'abarundi bari bakomeye icyo gihe bari bafite abami bakomeye niwe wabigezeho icyo gihugu cy'ubuyenzi akemeka ku Rwanda Burundi ayifashijwemo harimo abaturage baho bari bakomeye bari batwa Rwanda bita abahebyi abahebyi ni umuryango ugihari n'ubu abahebyi ni umuryango ukomeye cyane wakoze igikorwa gikomeye cyo gufatanya n'ingabo z'ibwami kugira ngo bagaruze ubuyenzi babwomeke ku Rwanda abahebyi bafite n'amateka akomeye imiryango ku buryo tuzagira igihe cyo kuvuga amateka y'imiryango tuzabona ko abahebyi ndetse Musinga buri ariho kubera abahebyi nibo bamubohoje abantu bagiye kumutahantu bamugarura mu Rwanda nayo mpamvu abana bashimiye cyane bakaba zikaba ingabo zikomeye kubera ko bakoze igikorwa gikomeye cyo kugarura Musinga na ni ingabo zari zikomeye cyane babitaga abahebyi ariko bakaba bara mu ngabo z'ibwami bafatiyaga n'ingabo z'ibwami kwagura igihugu cyangwa kurinda imipaka ubwo twari tugeze kuri Yuhi Gahindiro noneho rero tugeze kuri Rwogera akaba Mutara wa kabiri Rwogera ariwe se nyine bakigiri wa kane Rwabugiri uwo Mutara wa kabiri Rwogera rero nawe yakoze igikorwa gikomeye cyane cyo komeka igisaka ku Rwanda niwe wacyometse ariko siwe wagifashe kuruta abandi bami kuko buri gisaka nta gihe gitafashwe n'u Rwanda duhereye kuri Kigeri wa kabiri Nyamuheshera yafashe igisaka akirukanyemo abanyendurwa bari bakifatiye abashambo bamanutse baragifata noneho umwami witwaga Rwahashya Kigeri nako Kimenyi wa gatatu ahungira kuri Nyamuheshera kuri Kigeri wa kabiri Nyamuheshera ahungira ati abanyendurwa banyambuye banyiciye mama yari umugabekazi ati none n'igihugu bakinyambuye wafashe iki haguma baganira kanya gato noneho amwemerera kujya kumufasha nk'uko twayibonye mu mateka afata igisaka abanyendurwa arabirukana basubiza iwabo ati ni mugumi wanyu murabavandimwe mu kumana igihugu cyanyu ariko mureke n'uyunguyu nawe abone igihugu cye ntiyagitwara arakimusubiza urumva ari yagifashe arakimusubiza ndetse ariko gusa cyatamushubije ni Kigali kuko urazi ko bakuraga amazi imihango y'ubwami mbere barayibaga yitwara koko nyine amusubiza iki gihugu ubu ngubu Kigeri wa gatatu nako Kigeri wa kabiri Nyamuheshera nako Kigeri wa gatatu ndabarasa nawe yaragifashe ariko nizo yagifashe cyafashwe na Ruzamba umwuzukuru wa umwami nawe yari umwami umwuzukuru w'umwami Ruzamba ari umuhungu wa Shiringabo ya ntuza Sharangabo yari umuhungu wa Sharangabo niwe wafashe igisaka hanyuma Kigeri wa gatatu ndabarasa aramubwira ati garukira aho ngaho kihorerere yitera uwo mwami Kimenyi wa kane kuko yari nyirarume kuko nyina yakomokaga bariya mu Bagesera b'Abazirankende akaba yari umwana Kimenyi wa kane giturabereye se wa urumva rero yanze gutera nyirarume mu by'ukuri ariko ubundi nawe baragifashe yashaka mu mateka y'u Rwanda afite uburenganzira bwo kugifata ariko ubwo ngubwo
hari cyabiteye ni baragiriye impuhu ngo nibinzozi inzuzi zate barateye inzuzi bikanga kuko kugira ngo ufate igihugu hagomba kuba habayeho mutabazi hari imihango myinshi yo gufata komeka igihugu ntabwo kugifatisha umuheto bumvaga bihagije iteka byagombaga imihango ikomeye kugira ngo igihugu cyomeke kukindi hagombaga imihango ntabwo ari ugufa gufata iby'umuheto gusa hagombaga indi mihango myinshi kureba niba koko byemewe mu mategeko yabo inzuzi bakazitera zikera ibintu byose habagaho habagaho umuhango ukomeye ubwo rero we yagize imana kimenyi yetura igihugu aracyegukana abitewe n'uko ndabarasa yabujije ruzamba kukigumamo kugifata burundu urumva rero yuko tumaze kubona ko umwami umukurikirana uriya Mutara wa kabiri Rwogera niwe twabonye ko ariwe wafashe burundu igisaka nyine we noneho aragifata burundu ariko kimaze igihe cyarabayemo amatiku menshi amacakubiri y'abana barakirwaniye cyari cyaracitse mu bihugu bitatu hariho icyo bita igisaka cy'imigongo igisaka cy'igihunya igisaka cya cyo mu burengerazuba bishenyi iko gisaka cyari gifitwe n'undi mutware urumva rero ko cyari cyaracitse mu bice bitatu bituma no kugifata byari byoroshye ariko naho habaye ibintu bikomeye kugira ngo igihe kirekire kugeza igihe ibyo twarivuze ubushize mu mateka ubushize ntabwo tubisubiramo kuko icyo gihe gisaka cy'imigongo bagihaye buriya bitwaga murumuna wa Mutara Rwogera bitwaga izina ryo bagihaye ariko barabigabagabanye ku buryo buri abanyarwanda aribo batwaye aho ngaho ariko bakajya bagira ababungirije baba nk'igisaka icyo gihe niho rero hari igihe mu 1850 niho yagifashe burundu witwa Mushongore yanze kwerekana ingoma rukurura noneho baramutera baramumenesha ahungira muri Tanzania niho yaguye nyuma y'imyaka ibiri icyo gihe igihugu cy'igisaka bakigabagabana ba Nyamwasa afata igihunya hanyuma murumuna wa Mutara Rwogera nawe afata bamuha igisaka cy'imigongo reka rero niho turebe rero urumva rero ko abami ba mukuru cy'abatatu bose ba Kigeri Rwabugiri afashe igihugu kinini urumva yuko afite uko tugifite ubu ngubu akagirekaho u Rwanda turufite ubu ngubu yararufite rwose hanyuma akagirekaho n'ibice tudafite byo muri Congo byo muri Uganda ubufumbira ntabwo tugifite buriya bushengerero buriya ikigezi byose byaragiye byafashwe n'Abongereza babyomeka kuri Uganda ariko nubwo iyo Kigeri Rwabugiri yarazwe igihugu umuntu yavuga ko ari kinini nawe yagize uruhare mu none kumukongera kucyagura birenze turaza kubibona kuko Kigeri Rwabugiri nawe iko gihugu mbere na mbere kugishyira hariho ibice byinshi byasaga naho byigometse naho byarabaye igihugu yasanze byinshi byarasaga naho byigometse kuko iyo umuntu atwaye igihe kirekire ageraho akigomeka noneho rero yashatse kugikiramo ubutegetsi buhamye urebye abazungu turaza kwibona ko abazungu babujije kuko biriya bihugu byose byo muri Congo byose tuzasanga yari yaramaze kubirangiza ariko turaza kubona ko intambara y'abazungu y'abakoloni yaje igahagarika ku Rwanda aha noneho ikarucamwo karugiraga ikaryambura intara zazo nyinshi ndetse kugeza igihe ni n'agace dusigaranye kari gasigara nkaho aho bashava ngo batwa kimwe cya gatatu ariko jewe hari igihe ndeba ngasanga hari nka kimwe cya kabiri cyagiye ni ka kimwe cya kabiri kuko twasigaranye ni gato cyane urebye n'igihugu cyari kimeze hari ibice byinshi urebye bo bavugaga yenda abaturage ari kurebye Rwabugiri we icyo yari afite twasigaranye urebye kimwe cya kabiri kuko we na buriya bukavu buriya
bunyabungo bitabo bashi byose yari yaramaze kuyifata ubandana bira bigo byose yari yaramaze kubirangiza nyine ingango yari yarafashe ruguru hose ubandana yarburangije nyine ingango yagahinga ari intwari cyane ku rugamba abo bose amateka yabo ntabwo tuyavuga kuko abari mu bitabo ariko kugira ngo ushobore kuyavuga byatwara umwanya munini nyuma rero itanga ry'uyungu uyu mutara yamaze mutara rero wa kugera ubwo ngubwo tuvuga ko nyuma y'imyaka itatu amaze gufata igisaka igitundu cyari kimugeze kure yatanze rero mu gihe umukire 1853 amaze gukora umuhanga w'umuganuro umuhanga w'umuganuro tuzi kuba mu kwezi kwa gatandatu bo nyine turavuga mu mibare isanzwe ariko ubundi tuvuge muri Kamena cyangwa muri nyaka kuko hari mu kwezi hagati y'ukwezi kwa gatandatu n'ukwa karindwi umuganuro kurumva baba bejeje bariho noneho rero ba banezerewe ni hano mu Rwanda ziyo bajya babikora umuganura ni umuhango ukomeye wari ukomeye mu Rwanda cyane abiru rero bagomba kumenyesha umwami mu minsi ine gusa kumenyesha mu minsi ine gusa umwami atanze bagomba kubimenyesha abantu bose cyo gihe nyina wa Rwabugiri twaga mu rurumpwere ku gihe Rwabugiri twaga Sezisoni tugwara turavuga mu rurumpwere na Sezisoni bahise bazanwa ibwami rwihishwa kubirumvikana kuko byari uwitwaga Nkoronko wahundi navuze bari waragabanye igisaka cy'ibigongo mu by'ukuri niwe wari umugabo uzwi wa muri urumwere yarana hamurabuswe atangira gukora cyane avuga ati uriya mugore wangeje ubwami gukora iki nta ruhusa yasabye nta burenganzira namuhaye kuko yari umugabo we ariko abiru bahise bamucecekesha baramubwira bati ibyo ntibikikureba ugiri kuvuga ntuzi ibyo aribyo kuko urumwere yari yabaye umugabe kazi atabizi none se ahangiza akabazo mururunkwere ntago yakagombye kuba ari umugore wa Mutara mururunkwere yago kagombye kuba ari umugore wa Mutara ariko kubera ko mururunkwere yari umukondokazi yabaye umugore we rwihishwa nyina turaza kubibona witwaga nyiramongi nyiramavugo kuko nyine yari umugabe kazi ntabwo yarekaga harundi mukobwa ashobora kurongora atari mu bwoko bw'abega kandi abiru bazi yuko umugabe kazi uzakurikira azakomoka mu bakondo agomba kuba umukondo kazi bababizi abiru n'umwami babizi ariko umugabe kazi ntababizi n'abana b'umwami ntibabizi n'abankoronko bari abamwari bari bakomeye kuko yari ukomeye cyane yarisaga naho ari umwami nawe ntabwo nawe yabaga abizi ahubwo rero babonye ko niba mushyingira undi mukobwa atari umwega kaza aza kumwica noneho bamushyingira murumuna bakora bitafyasa nyine kurambagiza bakarambagiriza nkoronko nkoronko murumuna warwogira ko bazi ko atari umwami we yashobora kurongora uwashatse ariko undi bara yaramucungaga nyina yarakomeye ni umwami utigeze agira ubwigenge ubwisanzure kuri nyina ntabwo yategetse urebye yatekanye na nyina nyina yamurushaga imbaraga kubera ko cyane cyane yararwaye igituntu ubu gihe umuntu arwaye agira imbaraga nke byagira n'ibyemezo ntabifata cyane ibyo rero byatumye bamushakira umugore ariko bamushyingira nkoronko ariko umunsi w'ubukwe abiru bahimba ikintu gikomeye ngo u Rwanda rwatewe noneho nkoronko rero mbere na mbere umwana w'umwami yagombaga gutabara kurusha ibyo byo kurongora by'iki ntabwo byabaga bifite agaciro wabaga n'ubundi afite abagore benshi ntabwo yari umugore wa mbere abaga afite abagore benshi n'ubundi bari bamuhaye nda nk'uwa cumi na kangahe ubwo rero bati igihugu kiratewe ugomba gutabarira igihugu ariko ubu nibyo bari bahimbye bagenda bati barashaka kudutera abanyoro cyangwa ahandi bategenda ugiye ku mupaka ugiye ku rugerero ubwo iyo joro aratabara ariko asiga umugore aho ngaho umugore agomba kurongorwa umunsi w'ubukwe ubwo birumvikana rero ko yahise yigirayo
kugira ko yari umwami we ntiyagombaga kujya ku rugamba ntiyatabaraga yahise yigira abari we umurongora ariko amurongorera mu rugo rwa murumuna we niba ko umwana umugore yagumye ari umugore wa nkoronko ariko mu by'ukuri iyo ugiye gutabara rero bagiye ku rugerero bagendaga bakamara n'umwaka akageza rimwe na rimwe ubundi akagumayo umugore aba abaho ngaho ari uwa nkoronko ariko mu by'ukuri ari umugore wa Rwogera umwana wavutse muri urwo rugo rero birumvikana ko yari umwana wa nkoronko baramuhamagara bati ngwino wite izina araza mwita Sezisoni kuko yari umwana umugore niwe yari mu rugo rwe yaramukoye ariko hashize iminsi umwana amaze gukura akina afite nk'imyaka 7-8 nibwo Mutara yabwiye nkoronko atari umwana wange ujye ukunda witwa Rukangira Shankangwe yari umwana nawe wa ati nanjye nkaba nkunda umwana wa Sezisoni tugurane maze azi wanjye nawe twaruri ariko yamuzanye azi uko icyamuzamugendera yari azi ko azaba umwami undi ntiyarabize ati kigera n'ubundi kiriya kijyane rwose ati kigira n'amahande cyari cyane n'ubundi ngo gikunda gukubagana cyane ati kijyane yari yavutse afite atameze nk'abandi bana afite imbaraga nyinshi akubagana ati mujyane ati unzanire uriya n'ubundi niwe witonda yitwangira Rukangira Nkangwe nyine noneho ndatwara Sezisoni amujyana iwe ariko bw'abiri bo bari bazi icyo bakora araza rero rw'ibwami ajya kwa nyirakuru we akunda kujya kwa nyirakuru kwa Nyiramongi akaba ariho akunda kurererwa cyane ariko urumva umwami amucungira hafi ariko ntiyagomba kumushyira iwe mu rugo neza ntibyari ngombwa amushyira kwa nyirakuru akageza nawe kumureba noneho baza kumuha ni ingangurarugo niwe wakuranye nazo yari afite urubyiruko rwe abana bakina barakurana ari ingangurarugo babise ingangurarugo bari bigeze ngo gutera ibwami n'intu babita ingangurarugo abana ariko kumwe bakina abana bati turagutera uyu munsi babwira rero ko bashoboye gutera urugo rw'umwami babita ingangurarugo kuko bashoboye bihaye nyine guhangara urugo rw'umwami ariko bari abana ntibari bateye ariko nyine barateye nyine bakora nk'igitero imyimenyerezo yabo niko rero uwo mwana yagiye yabaye umwana w'umwami ariko bwabiru bari bafite icyo bamugeneye kuko bari bazi yuko nibamushyingira umukonokazi yashobora kumwica cyangwa n'umwana umukomotse wose ntareka abaha akamwica Nyiramongi kuko yari umugabekazi ukaze cyane tugeze rero kuri uwo munsi nyine wo ku iminsi n'amatatanze nibwo nkoronko nyine amaze kurabukwa n'umugore baramucecekesha bati ntacyo mvuga wececeka ariko basanga n'abamushishikesheje bagomba gushyiraho imitwe ikomeye igomba kumurinda bashyiraho imitwe ikomeye yitwaga intaganzwa za nyirimigabo nyirimigabo yari mwene Marara Marara mujya mwumva abanana Marara ya Munana Munana wa Gihana ubwo rero nyirimigabo yari mwene Marara wa Munana wa Gihana ariwe Munana akaba ariwe nyine Munana bakomokaho nyirimigabo rero yari afite intaganzwa ingabo zikomeye cyane bashyiraho n'inyaruguru za Nyantaba mwene Nyarwanya Mutezi babandi twabonye mu gihe cya bakomoka kuri babiru bashya batabaye Gahindiro nayo n'andi mateka y'imiryango nuko bahabwa rero inshingano yo kurinda umutekano ibwami ngo bari barinze muri runkwere na Sezisoni birumvikana iminsi nishize rero Mutara atanze berekana Sezisoni nk'umwami berekana Sezisoni ndetse na muri runkwere ibyo bintu byatangaje cyane nkoro kuko yarumbiye kubona umugore wawe umugabekazi azi ko atari umugore w'umwami abona n'umwana we icyane yari yarahaye mukuru we yaramujugunye mukuru azi ko ari umwana muhaye gusa ajye kurererwa ibwami agiye kubonabura niwe baba umwana ariko dusubiye inyuma gato impamvu byanamutangaje ni uko iteka kugira ngo umwami ajyeho babanza kugira umuhango wo
kuraguza inzuzi zikera n'ibindi byose inzuzi zari zarereye n'ubundi witoganya mwesa ariko kubera ko nateze soni yari bwamari harerewe nawe inzuzi zari zamwere inzuzi zere yabana babiri nyamwesa nyamwesa yari umwana wa Mutara Rwogera na Sezisoni ariko bakabati Sezisoni se n'ubundi ko atari uwe n'umwana uriwe gusa ntashobora kuba umwami kandi yari akiri muto nyamwesa ari mukuru ubwo ngubwo babona yuko uzaba umwami ari nyamwesa ndetse nkoronka aranezerwa cyane kuko bakundanaga yaramubereye se wabo amukunda ndetse n'uwo nyamwesa nawe amukunda ariko Mutara ntabwo yamukundaga ntabwo yabakundaga bombi kuko baramusuzuguraga ntibamwubahaga icya mbere n'uwo mwana we yikuraniraga na nkoronko kandi azi yuko nkoronka asuzugura se asuzugura mukuru we w'umwe ari umwami birumvikana ntabwo yamwubahaga burya abavandimwe barasuzugurana nuko rero imihango yo kwirabura no kwerera komeza nyine nkuko bisanzwe ariko bamenye yuko umwami aretse Edison n'umugabe kazi ari mu rurunkwere w'umukono kazi ese ubonyamwesa ntago byigeza atera ibibazo yagize ubwoba cyane ahubwo kuko zari zamwereye byatumye ndetse ahunga yarahunze ahungira mu Burundi ariko yahunganye na murumuna nzo witwaga Nyamahe barahunze bombi bahungira i Burundi bahunze ariko nkoronko we ntiyahunze kuko we yarazi yuko afite ingabo zikomeye nzirabwoba kandi bamutinya yarakomeye cyane urumva ndetse n'umwana we yarabaye mwami n'umugore yabaye umugabe kazi yaratuye yishingikirizaho afite n'ingabo zikomeye twaga nzirabwoba Kigeri rero ntabwo ubundi Sezisoni abaye Kigeri wa kane Sezisoni ariko turaza kubona ko azaba Kigeri Rwabugiri ariko dushobora kuba dukomeje kuvuga yenda twavugira rimwe kugira ngo twerekane ukuntu iryo zina ryaje hashize nk'igihe Sezisoni yakomeje iryo zina rya Sezisoni nk'imyaka mike cyane ntabwo rero bitubuza kumwita Rwabugiri kuko turaza kubona yuko yenda tubivuge mbere yuko dukomeza tubabwira uko Sezisoni yihaye iryo zina rya Rwabugiri iryo zina bundi rya Rwabugiri yari ifitwe n'abantu babiri mu gihugu yabaye Sezisoni n'ubundi ari umwami Kigeri ya Sezisoni n'izina rya se noneho rero yimikwa nyuma yo kurabura no kwera yitwa Kigeri wa kane Sezisoni ntabwo yari Rwabugiri ko Rwabugiri yari atararibona iryo zina yaryihaye nyuma iryo zina rero yarifashe kumvaga ari izina ryiza yumvaga Sezisoni atari akazina k'umwami ariko aza kubona abantu babiri bitwaga Rwabugiri hari uwitwaga Muramuwe hari Muramuwe wari warashyingiwe Nyamirabuke yari umukwe w'umwami wa Rwogera akaba n'undi bitwaga Mwene Kabindi Kanyarwanya Mutezi twabonye haruguru bari abantu babiri bitwa amazina ariko akaba ashaka iryo zina adashobora kwitiranwa nabo arababwira ati rero mwebwe abo mazina mufite ngiye kuyabambura ndabahaye ayandi umwe amwita Rwakageyo wari Muramuwe wari wararongoye umukobwa wa Rwogera uwundi amwita Nyamahe rya zina twari twabonye haruguru rya mwene Rwogera rya mukuru we ariko wahunze nyuma tukabona ko yanapfuye yishwe noneho amwita Nyamahe uwo rero yifatira iryo zina rya Rwabugiri ngo turibuze ariko ntahise abigira abikora ariko hari hashize nk'igihe gitoya nk'imyaka mike dukomeje rero kuyimikwa rya Rwabugiri hariho icyo bita gusenda imisaka ni umwami agomba kugira gutura mu ngo enye zikurikirana ariko amaramwe igihe gito ingo z'umuhango bakavuga bati akaza karara hangaha urwo bamwubakiye bakubakuru ndakema bakarujyamo bakagira ingo enye zikurikirana byita gusenda imisaka kugira ngo ni umuhango wabo sinzi icyo babikoreraga ubwo ni imihango yabo bari bafite icyo babikorera kugira ngo umwami yenda azagire ubuzima burambye nyuma za ngo enye rero z'umuhango z'umwami wimye Rwabugiri yaje gutura ahantu bite Bweramvura muri Masango barahazi noneho niho bashatse uwahorwa Mutara wa kabiri
rwogera iteka y'umwami yatangaga bagombaga gushaka umuntu bagerekaho icyaha ko yishe umwami noneho rero icyo gutangaje nuko bafataga ubuteka umuntu ukomeye ukize ukaba rero bagerekaho icyo cyaha buri gihe ko umwami yatangaga hagombaga kuba umuntu ugomba guhorwa twabonye se kuri gahindiro amaze gutanga bishe witwaga baba umushayigi wari ukomeye cyane wari ufite umutoni wa Rwabugiri ariko wa gahindiro nanone niko byagendaga witwaga Rugaju Rugaju niwe babigeretse ngo niwe bamuruze aha naho rero babigeretse babikize kuri Rugereka witwaga Rugereka mujye wumva witwa Bagereka mukuru wa Rugereka witwaga Nyarwaya Urutesi yari yararakaje Rwogera amusubi kukora ko Nyarwaya Urutesi yari afite umukobwa yari umukwe wa Nyiramavugo wa Nyiramongi yajyaga ajya kuvuga amakuru buri gihe yikundwa akaza kuri nyirabukwe akajya kuvuga amakuru menshi bituma Rwogera ndetse akajya avuga na Rwogera ibyo akora Rwogera aza kurakara rero amutera iki yisinzi ikintu yamunyaramujije yamujombye mu rubavu ariko ntiyamwishe nuko gusa nyuma aze kurwara igitundu kikamwica bakavuga ngo ubwo apfuye kubera ko Rwogera yageze kumutera icyo giti mujomba mu rubavu batubwo ngubwo niwe niko cyamwishe noneho batubwo rero yishe mukuru wa Nyarwaya ubwo mukuru wa Rugereka nawe ubwo yishe mukuru wa Rugereka ubwo Rugereka yarihoreye nawe yamuroze igitundu kuko igitundu cyaramwishe cyishe uwo nguwo Nyarwaya noneho rero nawe umwami Rwogera ageze igitundu bati Rugereka niwe wakimuroze ahorera mukuru kuko ntabwo ari we baramubeshyeraga ubwo rero niwe bahamije icyo cyaha ko ari we wishe umwami ari we ugomba guhorwa ndetse yari afite ingabo zikomeye turaza kubona ukuntu byabaye nk'intambara urebye bashatse kubigira ku bwenge kubera ko twibuke ko akabando yari yarajombye mu rubavu rwa Nyarwaya kajombwe n'amutara bavuze ko ari kwamuteye igituntu ariko ubundi mu by'ukuri akabando yamujombye se ko kakimuteye ni indwara kuko na Rwogera ateze igituntu ariko bose babishyiraho ko ari uburozi yarozwe ari Rugereka wamuroze Rugereka yiyegereje cyane imitwe yabo y'ingabo kugira ngo ashobore kuzahangana n'urwo rwangano n'abo banzi be kuko bashaka kumurenganya yarahari ingabo zitwaga Ingeri n'abatarugera n'imvejuru abo bose agerageza kubiyegereza kugira ngo agire ingabo azashobore guhangana n'ibwami nibashaka kumurwanya kuko yari amaze kumenya ko batakimwizeye ariko nabo bacura umugambi wo kumwizeza umugambi uracurwa wo kumutinya wo kutaba kumureka kugira ngo adatinya noneho bagerageza kumuzana ibwami bati hari abantu bakurega ko wakoze icyaha none ariko umunyabakubeshyera nicyo gihe uwitwaga Rukoba mwene Serushangwa ayoboraga Inyakare arega Rubanzagabo mwene Nyarwaya Urutesi amurega ibwami ko ari bo bishe umwami ariko habaza kuba urubanza ibwami Rubanzagabo atsinda urwo rubanza ariko urumva ko ari ukugira ngo batsinze noneho ntakikuriho ko ari ukumubeshya ibwami rero bibwira ko Rugereka yemeye ko yagizwe umwere ariko nawe ntiyashira amakenga ubwo byatumye ndetse bayobya marari bari bazi yuko n'igisaka gikeneye inka kuko bari bagifite ariko bari baranyeze inka nyinshi noneho bakora umugambi wo kujya gutera mu Ndorwa hari abantu b'abatuzi cyane kugira ngo bajye kubanyaga bashaka inka zo kujya icyo gitero bakise ngo kimirema hafi ya Kagitumba maze bahanyaga inka nyinshi cyane zoherezwa mu Gisaka muri izo nka harimo ni z'abahima bari abayoboke b'u Rwanda bitwaga Mushochori
sinkindi simwibuka bari baserukiye bene wabo kugira ibwami yizona kugira ngo bashobore kuzikomorerwa bamwe barazikomorerwa abazikomorewe bari babiri bitwaga Gasiribobo wari wakizwe igitero na Gasiribobo ya nibwo nyine uwo nyine Gasiribobo ariwe yabagire n'indi nama yo kuza guhakwa ibwami kugira ngo bashobore gukomorerwa iminyago ibyo bari banyazwe aba bahima ariko kugira ngo bashobore gukomorerwa bateranije inka z'inzirungu 30 bajya kugizitura Nyirakigeri mu Rurunkweri izo nka nizo tuza kubona nyuma ko zatera ikibazo ibwami cyane ariko mbere yuko tujya muri ibi ngibi twashobora kwikomereza ku bijyanye n'abagereka ukuntu baza guhangana kubera ko ibwami baza gushaka ku guhora nimeriko gitero nyine cyari cyabaye kiza nizo nka ariko nanze gucaho ntavuze izo nzirungu zaje kuzaza gutera ikibazo tuzaza kubona ko zizatuma Rurunkwera ahitanwa ahitanwa nizo niyo mpamvu kubera ko izo nka nizatuma hazaba amatiku aza ku bwami barwanira izo nka 30 zinzirungu zari nka nziza cyane aba bahima rero bashoboye gukomorerwa inka zabo batanga izo nka ariko izo nka zateje ikibazo ibwami nimeriko gitero cyose cy'igitero cyo mu mirama n'ibindi bikorwa by'ibwami nta na kimwe ariko cyazubaje abagereka ngo bizere ko abagereka baje kumenya ko ari amayeri yo kubasinziriza ngo bo kwirwanaho umugabe kazi n'umwami baje byaje gutinda bimukiraho biti mwima ya mushirarungu tujya twumva ubu ngubu ariko rugereka we yari atuye Irwesero Irwesero ni ahantu ubu ngubu hari inzu ya Mutara Rutahigwa ubu ngubu nyirango nimize aho niho bita Irwesero naho hariya rero mukariho turahazi Muhima Mwima nako Mwima ya Mushirarungu si Muhima ni Mwima ubwo rugereka yari atuye imbere yabo nyine Irwesero bivuze ko birategeranye ibwami bemeje ko bagomba kurangiza ikibazo cya rugereka mu gihe cy'umuganura nibwo biyemeje ko bakora igitero bagatera rugereka ariko rugereka yari yabimenye nawe ntiyemera guterwa yemera kurwana bararwana ariko baratsindwa bitwikira mu nzu ababatsinze rero hari ingabo zari zihari inzira bwo bazankoronko abashakamba bankusi nibo bateye abagereka bakabatsinda rugereka n'umuryango we bitwikira mu nzu bose ugurumva ko ibyo bari batunze ingabo iki byose byimukiye birumvikana kwa Rurunkwere muri basaza be kuko ntabwo ari babyanyiwe ngo byafashwe n'uwitwaga Rutezi rwa Mitari yari se wa Rurunkwere urumva ko byimukiye mu nzu ya Mitari mu nzu yo kwa Rurunkwere za Rurunkwere niwe bagabanye ibyo bagereka ni nkuko twabonye nanone ibya Rugaju byimukiye mu nzu y'abakagara kuko byatwawe na Nyiramongi aha rero umwami icyo gihe Kigeri wa kane Rwabugiri aba umwami n'izina Rwabugiri twabonye ko araryiha afata izina Rwabugiri ariko iryo zina yaryambuye abantu babiri nk'uko twabibonye Sedisoni ararita kubera yumvaga atari akazina keza Rwabugiri impamvu yari kunze n'ubugiri ni ukuvuga ko umuntu ufite ibintu niwe nyiri ibintu ni nka Rugira ni nka nyiri ibintu niwe Rwabugiri niwe nyine ni nk'ikipu kera abantu ikintu kivuga batangira ngo ndi Rwabugiri niwe nyiri ubugizi niwe ufite ibintu ubwo rero umwami yaramaze gukomera ariko tuvuze ko yituzi ko yimye akiri muto afite imyaka nka 12 akiri muto cyane 12 ariko umwami aba ari umwami yari afite nyina umutegekera ndetse amaze kuba umusore byagombaga yuko bamushyingira ariko tuzi yuko mbere yo gushyingira umwami ni ibintu bikomeye cyane kuko abahazabamwo umugabekazi
twabonye itegurwa ry'umugabe kazi uko byari bikomeye igihe cyarageze nyine biba ngombwa ko Rwabugiri ashyingirwa nyina Mururu Nkwere nawe urumva ko nawe yihutiye gumushakira mu bakondokazi nkuko na nyirabukwe yashakiraga kugera mu begakazi ibi na nyiramongi tuzi ko yabikoze nyine yabikoreye Rwogera ngo umugabe kazi azagume mu muryango wabo iba ariko abiru baba bazi ibanga ryabo baba bazi irage ry'umwami bari bazi irage rya Mutara Rwogera ibyo byose barabyihorera bakabica bakabizunguruka bakabica ku bakakoresha ubwenge ntabwo bibabuza gukora umuhango wabo umugabe kazi bari bazi ko agomba yagomba kuva nanone mu bakono abiru bari babizi indaguzo Cesare zanza abakobwa bose bakomoka mu bakono kazi zakoragaho bigapfa ubwo hari ngo bugambanye batabiza bahise bagerageza noneho mu bagore b'abakono kazi kuko umwami yafite uburenganzira bwo gutwara umugore w'umuntu akamujyaniwe noneho inzuzi rero zereye nyiraburunga yari musengeneza wa Mururu Nkwere umukobwa wa nzirumbanje yari musaza wa Mururu Nkwere zera uwo nyiraburunga kandi nyiraburunga yari umugore umugabo yari umugore wa gacinya noneho rero abiru batumaho gacinya baturiye amugore tuzi kwa murongoye nibyo ariko ubu ngubu mwohereza ibwami ariko barambwira ati yari yose ni umwohereza azane n'abana be bose nyiraburunga rero yahise ajyana n'abana be batatu Rutarindwa Barwinyonza na Karara abana batatu bose bari abana ba gacinya gacinya nawe yari gacinya karwa bikarwa gahindiro yari umwuzukuru wa gahindiro urabyumva nabo bari abana b'abahindiro bakomokaga kuri gahindiro ariko bajyanwa ibwami nyiraburunga aramujyana ubwo abaye umugore wa mbere wa Rwabugiri ariko abirusi ko babigize ntibamushyingiye umugore wonyine reka da ba ise bafata kugira ngo babe byamarari bashaka n'uwitwaga nyiramparaye yari muri umuntu wa nyiraburunga wari mukaruhanga rwa muvubyi wa wundi nyina wari wamuhigirwa nayo baramuzana bati nawe nagende ibwami bongera bazana n'undi witwaga nyiramarora nawe yari muri umuntu wa Mururu Nkwere ko yakiri umukobwa nayo bamujyana ibwami nayo bamushyingira urumva bajyanye abagore batatu bose ariko abagore bari batatu bose bari bene nzirumbanje bari abakonokazi bari abakonokazi bakaba bari abana banzirumbanje abo bana bose uko ari bane kuko twabonye ko hariho na Muhigirwa nawe yari umwuzukuru wa nzirumbanje nawe bamujyanyeyo abo bana bose uko ari bane bajya kurererwa ibwami baba abana ba Rwabugiri noneho rero urumva ko amaze kurongora abakobwa batatu bavindi imwe bose bari nababyara be ndetse bamuzaniye n'abana babe bane tuzabona mu mateka bakomeye cyane hari uwo Muhigirwa hari uwo Rutarindwa uzaba n'umwami haruwo nawe Barwinyonza tuzi ko azakomera cyane ariko nyine azagwa ku rugamba na Karara abo bose urebye bazapfa nyuma bazapfa ariko barabaye ibihangange ku ngoma ye twari twavuze rero za nka z'inzirungu 30 zaje ibwami zaba bahima bari baje gutanga tangi bwami kugira ngo bashobore gukomorerwa ibyo bari banyazwe izo nka rero ntatu zageze ibwami inkoronko yaje kwinjizamo kushaka kuzisaba umugore we Mururu Nkwere ati ziriya nka nasabye kuzima ariko Mururu Nkwere yari yaramaze kuziha umugaragu witwa Gaseruteganya ati nka narazitanze rwose umbabarire ntazo naba nkiguhaye ariko nkuronko kubera ko yaramenyereye ko ibintu byose bibye yumvaga ashobora kuzinyaga ati wazimwe azasuka zimwe ati ntibishoboka ni umugaragu wanjye ukomeye
kandi ntabwo nazi guha ibyo rero byababaje cyane nkoronko noneho aza no kubishyira muri bamwe mubira avuga ati ariko uriya mugaragu tutazi ni umuntu tuzosanzwe uraho ngaho umugaragu niwe ubone inka nasabye kuki batazi abishyiramo nabiri bakomeye nka karamira karamira yari umwe ukomeye umusobe wari umwe devuna inka ndetse abishyiramo na nzirumbanje kugira ngo abishyire mu bana batatu babagore ba twavuze haruguru barwabugire nibwo rero inkuru kwizwa hose ko se ruteganya yigamba ubucuti afitanye n'umugabe kazi kwari kugira ngo bamuteranye ariko baramubeshyiraga ntabyo yari yakoze kwari kugira ngo bamuteranye bamunyageza arafite inka nyinshi ariko gusa ni umururumba bari bafite cyangwa kumusuzugura gusa nta kindi baramubeshyira ngo se ruteganya ngo agenda yigamba ko afitanye ubucuti na namuroro nkwere n'umugabe kazi ndetse ko ashobora kuba ari n'umusamba niwe ubwo kwari ukugira ngo rwabugira arakare noneho amutange ariko rwabugira siko yabigize yarabanje arashishoza asanga ibyo bintu atahita atanga umugaragu wa umugabe kazi atabyitondiye ngo arebe niba koko ari byo ariko bagambanye nyine babonye ko ntacyo rwabugira bikozeho bagira ishyari cyane bati noneho batangira gukwiza inkuru ko atwite noneho umva babonye ko umusamba nibidafata bati noneho reka tubyite ko atwite bazi ko bamubeshyera bati ahubwo se uteganya agomba ko ari wamuteye inda ni nta wundi niwe ubabiwe yateye inda umugabe kazi kandi kugira ngo umugabe kazi atware nda ryareshyano mu gihugu Rwabugira amaze kumva iyo nkuru ahamagara abagore be n'abari basengeneza ba nyina amuroro nkwere ahabwira ati mugende mundebere neza uriya ni nyogosenge mumbaze neza murebe niba koko ibyo bavuga ari byo yaba atwite ariko kubera ko nabo bari mu bagambanye bashaka ko za nka azinyaga se ruteganya babaza bati ati ariko ntabwo tubizi neza ariko dukeka ko byishobora kuba ari byo rega se ruteganya horayo ntibabyemeze ntibanabihakane ubwo rero rwabwira atangira gukeka tumenye bya bintu ari byo koko noneho aravuga ati none mama yaba atwite ko ryaba ari ishyano rwabugira aza kugira n'umujinga cyane afata icyemezo cyo kwigendera cyo kwambuka Nyabarongo bari mu Nduga noneho yambuka Nyabarongo ajya i Kigali amaze kwambuka atanga itegeko ku basare bose ko nta wundi uzongera kwambuka kugeza igihe azayibakomorera kuko yari yamenye yuko nyina Mururunkwere umugabekazi yabonye umwami we yimutse nawe arahaguruka ngo amukurikire kuko yagombaga kuba hafi y'umuhungu ariko ageze kuri Nyabarongo asanga ubwato nta bwato buhari byose bya nta basare bagihari kuko umwami yari yataye itegeko ko nta adashobora kwa nta muntu ushobora wongera kwambuka kugeza iyo umwami azatangira uruhusa Red Blue JD